Ngoje kwirirwa abakunzi ba Junior TV show uyu ni wa mwanya wa The Focus aho Simba nahagurutse nkuko mbizi dukorana na Keza Remixane aku ntabwo turi kumwe twagiye umunsi kuri set reka dukurikire ibirimo kwabera nje bubahagaze imbere nitwa Miyaga Oji ndabashimiye cyane uyu ni umudugudu witwa Nzaruhahira kandi nzarubamo bwo twageraga kuri set muri uyu mudugudu tukasanga Muzehe Ngarambe wa musaza ukunda gutuma ivu ndetse n'inda nyinshi cyane twifuje kugerageza kumubaza ikibimutera nk'uko mubireba ku majipo niyo yiyambarira adusubiza muri aya magambo agira cyane umva saniyo nuza wa nyeneye ubufasha nyeneye ubufasha wereba kuntu nta ngaho rero no mirongo ngize mugira ico mushiraho bana abadashipora eh dashipora is money good morning